mu kiganiro Be Blessed turahaba kugira ngo duheshanye umugisha aho ubona ubuhamya bwinshi aho ubona ijambo risubizamo imbaraga aho ubona gahunda nyinshi ziba zihari zerekeye imirimo kamana aho ubona dinye muri Yesu aho ubasha kwibonera indirimbo ziba zafashe icyumweru ndetse naho ubasha kwibonera ibihangano bishyashya biba byaje mu guhimbaza Imana n'ahandi wakuri byiza ni mu kiganiro Be Blessed aho uri kumwe nanjye Aline Gahongayire ni buri cyumweru saa 8 kuri televiziyo y'u Rwanda Be Blessed. Kinda Music. Inzozi za kama imigezi kabibibaya ndabizi neza ko icyo yavuze kizasohora bw'inshuti zose zashiraho bw'amashyo yose yashiraho ndabizi neza ko umucunguzi Wow, what amazing God, what amazing God, amazing God, amazing God. Imana yacu ni nziza, Imana yacu irahambaye, Imana yacu iratangaje. Ushobora kumva uvuga ngo Imana yacu buryo Imana itayigize yawe nyine ubwo bazayikwiba nyine cyangwa se ntabwo izaba ari yawe. Harageze yuko Imana uyifata nk'Imana yawe. Hari umurimbyi warimbye aravuga ngo kuko witwa Imana yanjye ibyo ngibyo birampagije. Ni ukuri reka nkubwize ukuri. Imana ni Imana y'urukundo ni Imana y'imbaraga. Hari abantu benshi bavuga ngo ngo Imana ngo ni y'amadini oya Imana ni y'umuntu. Kuba yarakuremye nuko yari gufitiye umugambi mwiza kuri iyi si. Kuba waba mu mugambi w'Imana ni uburenganzira bwawe. Ndetse no kuba wabivamo nyine ni amahitamo yawe. Ariko Imana ngo yakuremye mu buryo butangaje kandi buteye ubwoba kandi kuremera umugambi mwiza. Ugeze ku isi rero icyo waba cyo cyose ni wowe. Ni wowe ubishaka. Iyo uvuze uti njyewe mpisemo kuba umuntu udashobotse. Ubwo nyine ni ukuvuga ngo okay ntushobotse. Ariko umugambi Imana yari gufitiye ngo ni byiza. Sintekereza ko mu byiza ibidashoboka ibibi byari birimo hoya. Ahubwo nakuremye mu buryo bw'ibitangaza kandi buteye ubwoba. Ni ukuvuga ngo rero ntazagira umuntu uzakubuza Imana. Ngo kubera yuko udasengera iwacu, ngo kubera ko utagize gutya ngo ntaguze Imana. Oya, ahubwo kubera ko uzi Imana yakugejeje kuri iyi si. Kujya gusengera ahantu runaka mu materaniro ni uguterana kugira ngo ubashe kugira ibyo wiga. Ni nk'uko wagera hano ku isi cyangwa se umwana yakuze uvuga uti reka mushakira ishuri akajya mu kiburamwaka, akajya muri primaire, akajya muri secondaire, akajya muri université. Niko bimeze. Ariko urukundo rw'Imana ni rwa rundi Imana yakumenye utaraba n'ubusoro mu nda ya mama wawe. Iyo niyo Mana n'undi kukubwira, iyo niyo Mana y'urukundo. Ushobora kuvuga uti njyewe si Imana yabi yanjye gute hari ibibazo maze igihe abantu bajya bambaza ngo ariko hari gute ushobora kwicarana n'umuntu w'inzoga, gute ushobora umva nkubwiza ukuri n'umuntu Imana yari. N'umuntu w'Imana. N'umuntu Imana ikunda. N'umuntu w'Imana mbere yuko aba umuntu w'idini cyangwa aba umuntu runaka w'ikintu runaka mbere yuko agira irindi zina n'umuntu w'Imana naho inzozi za kama imigezi kabibibaya ndabizi neza ko icyo yavuze kizasohora bw'inshuti zose zashiraho bw'amashyo yose yashiraho ndabizi neza ko umucunguzi ukunda Kristo yadukunze aratubwiye ngo nimuze uko mumeze come as you are. Njye ndashaka kugutangariza kino cyumwe urukundo rw'Imana. Urukundo rw'Imana ntirureba intege nke z'umuntu. Ahubwo uko ugenda wegera ubona urukundo rw'Imana niko ibidakwiriye bigenda bikuvaho. Naho kuba uri umusinzi, kuba unywa inzoga, kuba hari ibyo utarashobora kuvaho, kuba utaramera gute, nago bivuze yuko byarenze, ntago bivuga, ntago rirarenga, ntago bivuze yuko Imana itagukunda. Niyo mpamvu nje kukubwira ngo rata Imana iragukunda. Ushobora kuba uri kureba ikiganiro Be Blessed wenda waraye rwose usinze washize abantu no kukureba bati oya ariko ndashaka kukubwira yuko Imana igukunda. Birashoboka yuko ukinywa ibyo bita imiti ngo reka njye kunywa ngo umuti ibiyobyabwenge. Birashoboka yuko ukibinywa ariko nakubwira ngo urukundo rw'Imana ruzakurutira widi, urukundo rw'Imana ruzakurutira mugo, urukundo rw'Imana ruzakurutira cocaine, urukundo rw'Imana. Urukundo rw'Imana
ruragenda rukaguhindura umuntu muzima. Urukundo rw'Imana ni rwo rwonyine rushobora gutuma wicarana n'umuntu wakuragiriye nabi, ukicarana n'umuntu wakuvuze nabi. Kandi mu bwizukuru rwo nta rundi n'urukundo rw'Imana. Nirwo dukeneye, nirwo dukeneye nk'abanyarwanda, nirwo dukeneye. Urukundo rw'Imana ntirureba isura, ntirureba uburebure, ntirureba ubwoko. Urukundo rw'Imana n'urw'abantu bose. Niyo mpamvu nakubwira rero ngo Imana iragukunda. N'ukuri Imana iragukunda. Nubwo abantu bakwanze, nubwo abantu bakuvuyeho, nubwo inshuti zakuvuyeho, nubwo abavandimwe batakubona, nubwo nta muntu ufite, ufite Imana mu ijuru. Hari indirimbo ivuga ngo mu ijuru imbere y'Imana mfite umuntu mvugira, ngo ni umukuru w'abatambyi. Ni ukuri, ndakubwiza ukuri, mu ijuru imbere y'Imana ufite umuntu ukuvugira. Ndakubwiza ukuri yuko uyu munsi wite ku rukundo rw'Imana. Hanyuma ibyakunaniye nawe birashoboka. Reka nkubwire, mujye mureke ntimukarenganye abantu. Ugafata umuntu ukamurenganya, ukamujajinga, ntuzi icyamuteye gukora ibyo bintu. Ariko njyewe ndumva atari byo. Ujye ubanza umenye source y'ikintu, ukabona umuntu ari aho ngaho, umuntu ntavuga, umuntu ni umugome pe, umuntu ni nta ejo nta uyu munsi, mbese ntushobora kumutandukanya. Ugatangira kumucyurira, ugatangira kumubwira ukuntu atari mwiza, ariko ngo ufitiye inkuru. Manza umenye icyabimuteye. Manza umenye ikintu cyabimuteye. Uvuga uti ariko si uyu muntu kuki ahora acecetse, si uyu muntu kuki ahora ni umunabi. Menye icyabimuteye. Numenya source uzabwira rwa rukundo rw'Imana rugere rubashe kumuzana. Rero nakubwira ngo ukomeze kose Imana iragukunda, ariko byaba byiza urwo rukundo Imana igukunda nawe rugarutse, bikaba ugakunda Imana nayo, ugakunda Imana. Imana iragukunda nawe ukayikunda. Iyo bibaye gutyo umenye icyo umukunzi wawe ashaka. Nyabuneka reka mbabwize ukuri, gusenga mbifata nk'iki. Urabona iyo ufite umukunzi ntushobora kurara utamuvugishije, iyo ufite umwana ukunda, iyo ufite n'ibintu bibaho. Rero n'Imana iyo usenga uba uri kuganiriza wa mukunzi wawe. Nk'uko ufata telefone yawe ukandika mesaje ukavuga uti honey I love you, honey I miss you, honey dusohoke. Ariko uzajya ufata n'umwanya wawe ujye muri Bibiliya ubwire Imana uti Imana uri mwiza, Imana nyigisha ijambo ryawe, Imana nshoboza ibyo ntashobora kwishoboza. Imana iguhe umugisha. Urukundo rw'Imana tuzaruganiraho rufite ibintu byinshi cyane. Urukundo rutareba idini, ntireba ubwoko, ntireba uburebure, ntireba ubugufi. Urwo ni rwo nakubwiraga nkubwira ngo rero aho uri hose Imana iragukunda. Kandi numva ariyo mvugo nziza wabwira na mugenzi wawe. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagirire neza. Be blessed. Inzozi zakama imigezi kabibibaya, ndabizi neza ko icyo yavuze kizasohora. Ubwo inshuti zose zashiraho, ubwo amashyo yose yashiraho.